hanyuma kandi nugera mu Bushinwa uzajya gusura umujyi witwa Wuhan muri 2018 wari utuwe na miliyoni 11 zirengaho gato. Uherereye mu ntara rero ya Hubei, ni mwiza cyane. Uyu mujyi uruzi ko muri 2019 ari waduteje icyorezo cya COVID-19 nkuko abahanga babivugaga. Kiriya cyorezo burya ngo cyakomotse rero muri uriya mujyi nkuko bagiye babitangaza cyane, kandi ni umujyi wakomotse hahujwe uduce dutatu kuko kera ntiwabagaho na agace kamwe kitwaga Hunchang, akitwa Hankou ndetse n'akitwa Hanyang. Ubu rero ni impine z'umujyi witwaga Hunchang ndetse n'ahandi ni impine z'umujyi zakomotse ku mijyi ibiri, umwe witwaga Hankou ndetse na Hanyang. Ni byinshi rero ushobora kumenya kuri uyu mujyi, kandi hano muri iki gihugu harimo parike ibamo inyamaswa zitwa panda, iherereye mu gace ka Sichuan. Harimo kandi panda zirenga 1864. Nkuko mubizi ni ikiganiro cyitwa Tembera muhora mukurikira buri wa kabiri. Uyu munsi rero muri kumwe nanjye Itanga Ishaka Emmanuel. Ndashaka kumenya weekend yawe yari imeze ute? Wari umeze ute weekend? Urabizi neza ko twari dufite nejo ikiruhuko, ese icyo kiruhuko wakitwayemo ute? Watembereye hehe? Hanyuma ntangira nsuhuza abantu baherereye iburasirazuba, amajyepfo, amajyaruguru ndetse n'abantu bibereye hano rwose mu murwa mukuru i Kigali. Abantu bo mu murwa mukuru rwose wa Kigali ndabasuhuje, abantu muherereye za Gatenga, abantu muherereye mu Biryogo. Hanyuma rero nkuko mubizi rero uyu munsi twibereye rwose i Kigali, ariko turaza gukenera kuva hano twigire hanze dutembere. Murabizi ko arizo nshingano zacu kubatembereza. Uyu munsi rero ngiye kugukura hano i Kigali nkwerekeze mu Bushinwa, ariko mbere yuko ngujyana mu Bushinwa ndaza gukenera kubanza kukujyana ku kiyaga cyiza cyane giherereye mu karere ka Ngoma. Abantu mumfitiye nimero mu mwabibonye ko tuba twateretseho cyane udustati turimo tubamenyesha ngo uyu munsi turerekeza hehe. Hanyuma nawe rero aho ngaho uri rwose komeza ubwubwe neza, kandi niba rwose wabonye ibyo kurya ukomeze uryoherwe. Mbere yuko babwira bimwe mu by'ingenzi n'ubundi bigiye kuranga iki kiganiro, ndagira ngo nkubwire yuko buriya mu buzima ikintu ukwiye kugira imbamutima zikwerekeza rwose ku gutembera. Ukazajya wicara ugatekereza ukavuga ati se nihe hantu najya nkanezerwa. Twebwe rero turi hano kugira ngo mbere wo link hanyuma ikaza rwose aza hano muri Mega Global Link bakagufasha bakakujyana hanze, ukajya hariya nkuko ngiye kubikubwira mu kanya, ukajya kuri Shanghai Tower ugatembera hari apura muturirwa muremure uri mu Bushinwa ndetse n'ahandi. Mu kanya rero ndaje ndakwigerezayo rwose nkwicarike mu ndege nziza cyane isize amabara ya Mega Global Link. Hanyuma rero ni ibiki bigiye kuba byaranga ikiganiro mbere yuko mu kanya mbatamo akaririmbo mukaba muryoherwa rwose. Iki kiganiro rero kiraza kuba gifite ibice bitatu. Igice cya mbere turaza gutemberera ku kiyaga cya Mugesera giherereye mu karere ka Ngoma. Turaza kuva hano rero twerekeza mu Bushinwa, mbabwira ibintu nyine utigeze wumva na rimwe, ibintu nyine nta wundi muntu wigeze abikubwira, ibintu byibereye mu Bushinwa rwose. Nugera mu Bushinwa ni igiki uzasangayo, icyo nicyo ndi buhite mubwira. Hanyuma deeply indege yacu iraza guhita kujyana ikwerekeze mu Bushinwa ikwicarikeyo. Hanyuma rero reka bahite badushyiramo akaririmbo rwose tugaruke mu kanya tuze tureba se turaza kujya hariya mu Bugesera gute, mu karere ka Ngoma gute. Welcome. Hanyuma banza ubyine gatoya. Njye nkeka ko rero mwaryohewe rwose. Ese wowe ninde wareka rwose, ni wareka byose ubundi ukajyana nawe, ni ubyiganirize mu mutima wawe. Hanyuma rero uyu munsi turi mu kiganiro tembera, nkuko nabibabwiye rero twari tugiye guhita dutemberera rwose ku kiyaga cya Mugesera.
Ikiyaga cya Mugesera rero ni ikiyaga giherereye mu ntara y'Iburasirazuba rwose mu karere ka Ngoma mu murenge wa Rukumberi, ndetse kandi iki kiyaga kijya gikora no ku karere ka Rwamagana. Mu rwego rwo koroshya ubuhahirane rero hagati y'akarere ka Ngoma ndetse n'akarere ka Rwamagana, mu mwaka w'2014 iki kiyaga cyashyizwemo ubwato bwiswe Icyombo. Numvise ariko bakivuga ariko usomye wagira ngo ni Icyombo. Ni ubwato rero bwifashishwaga mu gutwara abantu n'ibintu bavaga mu karere ka Ngoma hariya mu murenge wa Rukumberi berekeza mu karere ka Rwamagana. Icyombo rero cyatashywe cyari kimaze imyaka 9 yose, cyari cyarapfuye rwose, kandi hanyuma akarere ka Ngoma kaje gufata icyemezo cyo gusana ubwo bwato. Hanyuma rero kandi bwuzuye icyo gihe butwaye akayabo ka miliyoni 32. Gusa n'ubu bwato bwa moteri byatwaye akayabo ka miliyoni 32 nk'uko nari maze kubikubwira, kandi bwasanwe na kompanyi yiswe Lake Travel Limited. Hanyuma ni ikiyaga giherereye mu majyepfo y'Iburasirazuba rero y'umujyi wa Kigali. Uvuye ahangaha mu mujyi wa Kigali rwose wakigira mu majyepfo y'uyu mujyi. Hanyuma kandi giherereye kandi cyangwa se gitiritse kuri hegitari 4000 kuri kilometero rwose 40. Hanyuma kandi gifite uburebure bwa metero kiri ku butumburuke bwa metero 1300. Ubutumburuke ngira ngo murabyumva, above sea level. Hanyuma uri muri iki kiyago rero ushobora no kwibonera inyamaswa harimo ingona. Uyu munsi yaba Rozine ahari nari buzamutembeze kwa kiriya kiyaga kirebera rwose inzoka nubwo zitinya cyane. Hanyuma kandi rero ushobora kwibonera imiserebanya ndetse n'izindi. Muri kiriya kiyaga habamo n'amafi, ushobora kuroba. Ukunda kuroba rwose ushobora kugenda ukabwira abarobyi bakagufasha mukaroba mukanezerwa cyane. Hanyuma kandi habayo n'inyoni nziza cyane. Hanyuma gusa kandi iki kiyaga nanone kuwa 26 Mutarama uyu mwaka wa 2024 habereyemo impanuka y'ubwato. Abantu basaga 31 nibo barokotse, ariko kandi bari bagiye mu bwato ntago ari uko butari bwujuje ubuziranenge, ahubwo ikintu bakoze bagiye mu bwato ari benshi. Ahangaha rero bakomeza batubwira yuko iki kiyaga cyari nako ubu bwato bwari bufite ubushobozi bwo guheka abantu 15 gusa, hanyuma hajyamo abantu barenga 36. Ubwo muri 31 barokotse, ubwo nawe uraza kwibaza abitabye Imana ni bangahe. Hanyuma rero nkuko nari nabibabwiye, urabona iminota ubu ngubu bigeze ku isaa 6:17 rwose. Tugiye guhita twerekeza mu Bushinwa. Turi buze kuva mu Bushinwa deeply noneho tukwinjizamo cyane. Ni ikirere amatwi yawe atigeze yumva na mbere, ni iki ubwonko bwawe butaramenya ku Bushinwa. Hanyuma kandi izi saha ituwe n'abantu barenga biliyoni 8, hanyuma biliyoni 1,437,601,274 nibo batuye Ubushinwa. Ubushinwa ni igihugu rero cya gatatu mu bihugu binini byo ku isi, kandi kiri ku murambararo w'ibirometero miliyoni 9,600,000. Ikindi utaruzi waruzi kamenye ya mbere y'amakorano yakorewe mu Bushinwa. Aho ngaho rwose uri kureba niho iryinyo rya mbere ry'irikorano ryakorewe. Hanyuma kandi abatuye iki gihugu bemerewe kubyara abana 2 mu muryango gusa. Umugezi muremure muri iki gihugu witwa Yangtze River. Kandi ikindi ushobora kumenya, waruzi ko 70% by'amatelefone yose akorwa kuri iyi si akorerwa mu Bushinwa. Mu kwezi kwa 12 rero kwa 2019 bakoze telefone zirenga miliyoni 175.29 zikozwe n'inganda nka Huawei, Oppo, Vivo ndetse n'izindi. Abantu bangana na 64% nibo batuye mu mujyi, hanyuma mu gihe abandi basigaye batuye mu gice cy'icyaro. Ese wowe niwamara kumenya byinshi ku Bushinwa, ni uzajya kwiturira mu cyaro cyangwa uzajya kwiturira mu mujyi? Ngewe rero nziturira mu murwa, cyane mu mujyi wa Beijing niho nzigira, kuko Yesu azaza dusange mu murwa. Hanyuma kandi ikindi utaruzi, waruzi ko umwe mu bamenyekanye cyane nk'umukire Jack Ma ari uwo mu Bushinwa? Bigitangaje rero. Uyu rero yashinze ikigo kizwi nka Alibaba Group, kandi bibarwa ko afite umutungo ungana na biliyoni 37 z'amadolari ya Amerika. Niba dutuye rero mu isi turi biliyoni 8, watuye biliyoni, we atunze biliyoni 37 rwose z'amadolari. Ibaze rero wazinyanyageza muri twebwe, cyane akazishyira mu manyarwanda, buri wese yatwariye. Hanyuma kandi igitangaje rero kuri uyu mukire nuko
gitangaje kuri uyu mukire ni uko yatsinzwe inshuro ebyiri zose mu kizamini cyari bumufashe kwinjira mu ishuri ry'ubwarimu rya Hangzhou Teacher Institute, kandi yagerageje kujya kwiga muri Harvard University ariko biranga, kuko banavuga ko yagerageje inshuro zirenga 10 byanga. Yasabye akazi ku myanya y'akazi inshuro zirenga 38 hamwe bamwakira. Ngira ngo nkubwire rero ikintu ugomba kumenya. Nshuti yanjye muvandimwe, wari uzi ko burya guhanga akazi ari cyo kintu cya mbere gitanga amahirwe ku isi kurusha kujya kugashaka. Rero byuka mu gitondo wihangira akazi, wihangira umurimo, kuko urabona ko izi saha ari mu bakire ba mbere batunze amafaranga menshi, kandi banavuga ko burya abantu benshi burya nta mukire ubaho ukorera abandi. Abakire benshi bari kuri iyi si burya barikorera. Turebye no mu bantu batunze amabiliyari menshi, harimo aba ba Jack Ma ari muze nkubwira, ndetse n'abandi batunze n'abandi bafite agafaranga rwose. Icyo ugomba kumenya ahangaha nuko nyine bose barikorera, kuko twebwe abantu bakorera abandi dufata ibyo bosi nyine yasaguye. Hanyuma kandi nugera mu Bushinwa uzajya gusura umujyi witwa Wuhan muri 2018 wari utuwe na miliyoni 11 zirengaho gato. Uherereye mu ntara rero ya Hubei, ni mwiza cyane. Uyu mujyi uruzi ko muri 2019 ari wo waduteje icyorezo cya COVID-19 nkuko abahanga babivugaga. Kiriya cyorezo burya ngo cyakomotse rero muri uriya mujyi nkuko bagiye babitangaza cyane, kandi ni umujyi wakomotse hahujwe uduce dutatu, kuko kera ntiwabagaho na agace kamwe kitwaga Hunchang, akitwa Hankou ndetse n'akitwa Hanyang. Ubu rero ni impine z'umujyi witwaga Hunchang, ndetse n'ahandi ni impine z'umujyi zakomotse ku mijyi ibiri, umwe witwaga Hankou ndetse na Hanyang. Ni byinshi rero ushobora kumenya kuri uyu mujyi, kandi hano muri iki gihugu harimo parike ibamo inyamaswa zitwa panda, iherereye mu gace ka Sichuan. Harimo kandi panda zirenga 1864. Urwego rero rwo kugira ngo tutaza kurya amasaha, abantu rwose mwiteguye ko tubakira, turaza kubakira nyuma yuko twinjiye mu Bushinwa deeply. Ari nayo mpamvu rero tugiye guhita dushyiramo documentaire nziza cyane iri buze kumara iminota 28, hanyuma ikwinjiza neza mu mujyi w'Ubushinwa ndetse n'igihugu muri rusange. Ni umujyi ni igihugu cy'Ubushinwa kirimo imijyi myinshi itandukanye. Uraza gusanga muri uriya mujyi nari nakubwiye cyane witwa Wuhan. Nari nibeshye ngo ni umujyi witwa Ubushinwa, kandi nta mujyi w'Ubushinwa ubaho. Hanyuma rero reka duhitiye twinjira mu Bushinwa. Hanyuma rero nkeke ko ibintu uyu munsi rwose byabaryoheye cyane, nkeke ko mwatembereye, nkeke ko deeply mwinjiye hariya mu Bushinwa. Hanyuma rero buriya icyo nakubwira cyo nuko dusigaranye iminota mike cyane hanyuma tugasoza. Niba ufite ikibazo ku bijyanye na Mega Global Link waduhamagara. Dukomeza dushimira n'abantu mureba iki kiganiro hanyuma mukajoininga Mega Global Link. Ndakwibutsa ko rero ubu ngubu rwose iyo uje muri Mega Global Link muri iyi mpeshyi rwose ibintu barafashe bakubita ku butaka, baravuga ati rero abanyarwanda reka tubereke neza umugomba gutembera, mukava muri ibyo ngibyo mugatembera igihugu, mukanatembera ndetse no muri Amerika, mu Burayi, muri Canada, mu Bushinwa nkuko nari maze kubibabwira, ndetse no mu bihugu 29 bya Schengen area. Today rero iyo werekeje muri Mega Global Link ugabanyirizwa rwose 20% by'amafaranga abantu basanzwe babaca. Hanyuma kandi ikindi nakubwira nuko ku bantu bashaka kujya kwiga hanze ubu ngubu bifuza kujya kwiga mu Burayi, muri Canada ndetse na Amerika, joininga Mega Global Link igufashe kwa applyinga muri intake y'ukwezi kwa 9 cyangwa se September intake. Icyo ngicyo nicyo naba nkubwiye, kandi ku bantu rero mukanya muje mugasanga rwose ku bantu muje mugasanga iki kiganiro mukanya kibacitse, ikintu nakubwira cyo waba umenye nuko ubu ngubu rwose wazajya ugikurikira ku wa 4 kugeza guhera saa 10 kugeza isaa 10 n'igice.
hano rero iyo havuyemo iki kiganiro hahita hajyamo na siporo, hanyuma ukaryoherwa cyane. Hari abatipe bagusesengura ibintu bijyanye na siporo bari abantu ndabebera cyane, bagahita rero bakwinjiza mu cyitwa siporo rwose ni deeply. Nanjye ndashaka kuzaza nkabafasha banza nabishobora. Hanyuma kandi ikindi nakubwira nuko wakabya inzozi zawe hamwe na Mega Global Link, kandi iyi Mega Global Link yacu ikaba imaze kugeza benshi ku nzozi zabo. Aya mahirwe rero nta gucike, ushobora kubona akazi cyangwa se ukiga ku migabane itandukanye nka Canada, Amerika ndetse ni Burayi. Urabizi mu kanya nyine nicyo kintu nari ndimo nkubwira rwose. Si ibyo gusa kandi kuko n'abashaka gutura, gutembera, gusura, kuyivuza ndetse namwe barabafasha rwose mukabona visa byihuse. Niba ushaka kwiturira hari ahantu rwose nari nkubwiye, ushaka gusura, ushaka kuyivuriza, icyo ngicyo nicyo naba nkubwiye. Kandi akarusho nuko mugirana amasezerano kwa noteri yanditse ko ibyo wishyuriye uzabibona ku gihe kandi bitaboneka ugasubizwa ayawe. Ubwo nicyo bita free cancellation, kandi babigufashamo byose kugeza ubonye visa. Ntucikwe na promotion rero ya 20% nkuko nari moze kubikubwira mu kanya, nari moze mbikubwira kuri serivisi zabo. Iyi promotion rero wavuga uti ese izahuraho igihe cyose? Reka. Iyi promotion izarangira ku itariki 14 z'ukwezi kwa karindwi umwaka w'ibihumbi 2024. Mega Global Link rero bakorera mu mujyi wa Kigali muri Mateus House etage ya 3 inyuma yo kwa Makuza. Ku bindi bisobanuro rero ushobora guhamagara kuri 0788717622 cyangwa se ugasura urubuga rwabo cyangwa se website yabo www.megaglobalink.com. nkuko ubibona rero kuri screen yawe, iyo ni Mega Global Link cyane. Iyo ni indege yacu twifashisha iyo turi kuba traveling cyangwa se iyo turi kubatembereza. Hanyuma rero kubera yuko tubona yuko mwebwe uyu munsi mudashaka kumenya ibintu bijyanye n'Ubushinwa cyangwa se na Mega Global Link, ikiganiro cyacu tugiye guhita tugisoza mu kanya gato cyane. Twari dusigaranye iminota 5, ariko muri iyo minota 5 mbere yuko dusoza ndagira ngo nkubwire ibi bintu. Niba uri umunyarwanda ukaba ukunda u Rwanda, ukaba ushaka kumenya, ukaba ushaka kuvumbura, ngwino muri Mega Global Link bakujyane bakugeze haraha. Erega buriya nk'inama nakugira, ntago kujya rwose kujya gutembera cyangwa se unyine kuba wakora traveling, ntago ari ibintu bisaba yuko ubugiye kureba ibyiza gusa biri bugushimisha. Bikada hari abantu benshi barimo nka Dr. Francis bava hano muri Mega Global bakigendera bakajya kureba iki, bakajya kureba ibyiza ndetse bakajya no kwiga business. Traveling ugiye kwiga business, umenye ngo business ikorwa ite. Nkuko nsanzwe nkunda rero, ntago abantu benshi batembereye bagiye kureba ibyiza gusa bitatse aho hantu, ahubwo baranize biga business. Kandi abantu benshi bavumbuye ndetse banafite n'ubumenyi mu bintu bijyanye na business nyinshi, nuko bafashe umwanya bagashora amafaranga yabo bagatembera. Iyi 20% rero ari nkanjye nabo nabyemeye. Ngiye rero mfite uburenganzira bwo kugenda isaha n'isaha nabishakira, ahubwo wowe welcome in Mega Global Link. Kuko nanjye kugira ngo mbashe gutembera burya narayimenye, namenye Mega Global Link. Ubwo rero ngwino hano rwose ugenda ujye kwiga business. Hari abantu murambwira ngo va hano wigire muri Gisenyi, va hano wigire muri Karongi, va hano wigire ahandi hantu. Aho hantu nuhagera uzamenya ibindi bintu bitandukanye, uzahura n'abantu batandukanye. Kandi kugira ngo ufungure network yawe nuko uzahura n'abantu benshi batandukanye. Ibyo ni byo bintu naba nkubwiye. Burya uru Rwanda ntago nyine kurufata byoroshye. Ari abantu benshi bakurusha ubwenge atari uko nyine bazi ibintu byinshi, ahubwo nuko bagiye ahantu henshi hatandukanye. Ikintu rero nakubwira cyanyuma nuko iki kiganiro niba usanze kigucitse, aka kanya ukabona kigucitse, ngwino rwose kuwa kabiri uzongera ugaruka aha, uzakihasanga. Sinshaka rero kuzasanga rwose wowe wacikanwe ari wowe ubyiteye. Kuwa kabiri uzaze wongere joining Mega Global Link. Nge rero wakugezezagaho iki kiganiro nitwa Itangishaka Emmanuel, ariko mbere yuko nsoza rwose, niba ushaka kwiga, ushaka gutembera, ushaka iki ibintu byose nyine byerekeranye no kuba traveling hanze y'igihugu, joining Mega Global Link rega. Hanyuma September intake turi kubafasha. Turi hano rero, duherereye hano inyuma yo kwa Makuza muri Mateus House, ukaza hano muri etage ya 3, hanyuma tukagufasha. Byakunanira rero ikintu uhita ukora, uhita uhamagara nimero yanjye cyangwa ugahamagara nimero iri kuri screen yawe iyo ngiyo, umuntu uzafata bwa mbere
zamubwiye ngo ngwino uzamure kuri esikariye kujya muri esanseri byananiye, icyo ngicyo azahita akigufasha cyane. Hari abantu rero batari bazi ko ikiganiro ubuvumbuzi gisigaye gicaho no kuwa gatanu, gisigaye gicaho kuwa gatanu rero isaa 10 kugeza isaa 10:15. Hanyuma rero ndabashimiye cyane, nari mbonye mutangiye kuduhamagara ariko mwakererewe, tuzabakira ubutaha. Ngiye wakugezagaho iki kiganiro nitwa Itanga Ishaka Emmanuel, nawe ubutaha cyane. Mega Global Link, igisubizo